Reka nkubaze iki, byari ibintu ngewe mba ashaka kukwibariza mu buzima, sibyo? Umugabo aba ashaka amafaranga, noneho umugore agashaka ibintu umugabo aspendingamo ayo mafaranga aba yashatse. Nakoze budget. Iryo hame ryanditse, ibyo bintu babyanditse ku buryo ngenda ukabinsomera ahantu kamwe ati: "Dore nuko abagabo." Oya, niko bigomba kumera. Numva ndangije. Wimvugo nkoraho mbesire, jya uvuga utankoraho. Ngewe icyo nakoze liste y'ibintu tuzakoresha muri anniversaire. Iraba ntiba. Kandi noneho ntumbwire ngo iraba, ariko ibyo napanze hagira ikivamo. Niyo havamo Zanzibar, kujyayo tugakorera aha ku Gisenyi tukifotoza, ariko ntabwo wahagarika anniversaire y'umwana. Sha baby, ngewe uyu munsi numva muri iyi minsi, urabizi narateguye anniversaire uyu mwana, ariko noneho sha imva bizaba ari umuriro. Ndabizi neza umwana wanjye ngo umva iyi anniversaire azayishimira hahandi nawe ubwo atazabyibagirwa. Nateguye cameraman azaba ahari. Siguri kundeba gutya, cameraman azaba ahari. Nateguye imyenda, umuntu uzatwambika, tuzabanza tujye muri photoshoot njye nawe n'umwana. Hari imyenda yateguye, imyenda itari munsi y'itandatu, uri kumva? Amakanzu narakoresheje imyenda siko ndi kukubwira nkabona ntunanyitayeho. Anniversaire si y'umwana wacu, eh? Anniversaire se ndabona ko ahangaha se azazaba anniversaire? Eh, kuva kwa kangahe se ntaragiye anniversaire ntituyimukorere? Ahubwo nyine umva nkubwire chéri, noneho navuze hari na wig navuze nza ebyiri nzakorana nyine muri photoshoot, sibyo? Nazo nazitumije, sibyo? Nazitumije nanjye navuganye n'umuntu nyine uzazinyoherereza. Ikintu nsigaje ni ukumwohereza amafaranga gusa agahita azinyoherereza, rwumva? Noneho hari n'inkweto, hari inkweto tuzakoresha muri photoshoot, ebyiri tuzaba twambayemo ibirenge, sibyo? Ahandi hari inkweto wowe zawe, inkweto zawe ebyiri, iz'umwana esheshatu, izanjye eshanu. Izo naziteguye, nawe navuganye n'umuntu uzazitwoherereza, sibyo? Noneho rero, noneho umva igitangaza, mbaza ngo azadufotorera photoshoot yacu. Tuzajya hehe? Tuzajya he? Tuzajya, ntabwo nabuze kure, tuzajya Zanzibar, niho tuzajya kwifotoreza tukagaruka. Anniversaire yo izabera hano mu rugo. Navuganye n'abantu, nababwiye n'imyenda bazaza bambaye, tayari. Ubundi anniversaire noneho nzayenjoyinga. Sinzi wowe uri mu biki, ntabwo ariyo ndikubwira. Kanguka nyine, uri kurota. Ndi kurota se? Kanguka, ihangane ukanguka, abantu babone ko wakangutse. Ni iki? Ndi kurota ibiki se? Nyine kanguka, abantu tukubone ko wakangutse. Nkanguka se urabona aryamye? Ni wowe ndi kubwira rya anniversaire y'umwana, nkaho mbona ngo kanguka, kanguka, ngeze ndaryamye kandi ubona ndi kukubwira ibyo bintu. Njye ndi kukubwira ibya anniversaire y'umwana. Okay, sorry. Amafaranga ariko azabikoresha waba uzibona ni nangahe? Byatwara nangahe byose nawe kugeza Zanzibar byatwara angahe? 2.5 miliyoni Z'amashiringi cyangwa z'amanyarwanda? Amadolari, ni iz'amanyarwanda chéri. Ni igice z'amadolari zo twaba tuzikuye, ni iz'abanyarwanda. Ariko urabura buraga nyine, uri kubyo kugira ngo usetse abantu, unsetse cyangwa usetse n'abandi bantu bari kutwumva ubu ngubu, ndabizi. Bande se bari kutwumva? Hari umuntu usigaye aza mu rugo kutwumviriza se? None se tuba mu gipangu cya twenyine, cyangwa uba ushaka kugira ngo wumvikanishe abantu ko uri burategura ibintu bidasanzwe babimenye? Oya, uretse ko n'ubundi nzabatumira babizi, ariko ntabwo bivuze ngo ndi kubamenyesha. Ni wowe ndi kubwira, nari ndi kubwira nyine budget ya anniversaire. Ayo Nayo mafaranga uvuze wowe urayafite nyine uzabiteguramo? Wamenyeshaga basi mbimenye ko ayo mafaranga ahari uzabikoresha. Ndayafite, urayafite. Njyewe nyafite se? Urayafite nyine. None se hari umugabo utagira amafaranga? Ariko noneho njyewe naragenze ndabona hari umugabo utagira amafaranga. Hanyuma niyo naba nyafite, ni wowe uyapangira icyo gukora cyangwa ni njyewe uyapangira icyo gukora? Amafaranga yawe Ntabwo niyo ari wowe. yanjye. Oya. Eh? Oya. Ibiki? Reka, okay, reka tubyihorere. Hari igihe abantu bari gushwana bagashwana n'ibyo batagira. Uko ubizi, mperuka akahe kazi? Ibyo by'akazi ntabwo bihuriye na anniversaire mu Nijoro se warariye? Nariye ibiryo nashakaga. Kuba nariye biriya se bivuze iyaba ntabishakaga se nari kubirya? Eh, okay. Sawa. Icyiza ni uko uzi situation turi bucamo muri iyi minsi. Umva. Ibyo uri kuvuga, niba nta muntu, nta hantu ufite aho ukura ayo mafaranga, cyangwa se niba amafaranga utarayateganyije mbere, kanguka, urimo kurota. Ntabwo nkanguka, ntabwo usinziriye, mon cher ami, uri kumva neza? Banza wumve, ngezemo amezi 2 iyi nzu sindayishyura, no kurya urabizi ni ikibazo. Amata y'umwana niyo aba ari prioritaire umunsi ku munsi hano. Ibindi byo kurya n'ibiki turicara tukabiganira kugira ngo tubeho. Vugisha ukuri. None harabura iminsi ingahe se ubu? Na anniversaire mwana nyine igiye kugera. None se ubwo Ese si mu cyumweru gitaha? Ariko ubwo ibyo bintu uvuga, uzi ko ari iby'abantu bakize, mana. Bande se? Uri kubara ngo Zanzibar, aho hantu mu mateka ya sindanahagera, wowe uri kuhabarira anniversaire n'ayo kurya ari ikibazo. Nzi ko nabonye amafoto yaho ari meza, abantu bahifotoreza ari sawa, niyo mpamvu nari nateguye ko ariho tuzakora photoshoot. Ariko ubwo uzi ko tutarishyura inzu y'abandi noneho? Ntabwo urishyura inzu? Nese amafaranga wayashyuye? Ntabwo nishyura inzu, ndayashyize se? Wanjijwe, mfite akazi. Aho abagore b'iki gihe ni ibigore, njyewe mfite akazi se ku buryo- Ntuzi kuba nta kazi ufite bivuze ko ubura amafaranga yo kwishyura inzu? Hari ahantu bagenda se bakayatora? Biwe nta kazi bafite bakabona ay'inzu? Neze reka nkubaze, nta mafaranga ufite kuri konti? Akoreka mu nzu, uri ikigoryi, urambaza ibintu uzi. Ntabyo nzi. Ni gute se umugabo abaho njye ntabwo nzi ukuntu habaho umugabo abaho nta mafaranga agira. Okay, reka tubyoroshye. Nta mafaranga ahari, nta kazi gahari, ubuzima buragoye. Noneho reka nanakubwiza ukuri, uyu munsi nta n'amafaranga yo guteka ndi buse kuko ntayo mfite, sibyo? Ibyo bindi wigira, urumva uba wibyutse ukitarika imisatsi, ugakubita, ukigira. Ariko reka nkubwire, ubundi wajya umenya ko uri umubyeyi, mana. None se urabinyibutsa? Ubyutse mu gitondo witarika imisatsi, wayigize nka bwa bwana bwo muri segonderi buba bwaje muri vacances, buriho burishyushya ubundi buri tayari. None se uri kubinyibutsa ko ndi umubyeyi? Anniversaire. Ndi kukubwira anniversaire y'umwana wacu, ntabwo ari umwana Ariko wanjye. urumva ko ari uwacu nyine. Yego. Nyine tuza. Nahita Tuza. ikintu nkora. Tuza, anniversaire ni iy'umwana. Wacu, njye nawe. Okay, noneho reka nkubwire rero, kuko nta bushobozi buhari, nitwe tumugenera icyo gukora. Ntabwo umwana azaguseka, sibyo? Ntabwo ari wowe uvuga ngo umwana azabeho gutya, no. Uwo munsi nugera, uko bizaba bimeze, niyo yaba agakeke ka 5 birahagije, tugateka tukarya turi batatu. Ibyo byo kuvuga ngo Zanzibar, ngo ariko reka nkubaze, waretse tukabanza tugashaka ubuzima, Ariko ibyo reka nkubaze. tukabijyaho. Reka nkubaze iki? Njye hari ibintu njye mba shaka kukwibariza mu buzima, sibyo? Umugabo aba ashaka amafaranga, noneho umugore agashaka ibintu umugabo aspendingamo ayo mafaranga aba yashatse. Nakoze budget. Iryo hame ryanditse, ibyo bintu babyanditse ku buryo ngenda ukabinsomera ahantu kamwe ati: "Dore nuko abagabo." Oya, niko bigomba kumera. Numva ndangije. W'imvugo nkoraho mbesire, jya uvuga utankoraho. Njyewe icyo nakoze, nakoze liste y'ibintu tuzakoresha muri anniversaire. Ikindi, ibyo byose narabi umva abantu Nyine. Yumva. Ndabyumva. Ibyo byose narabiteguye, haba umwana nawe ngiye kumutegura muri ino minsi, musukishe, mugire iki, izo wig bagiye kuzinyoherereza. Iki nawe mbona ngiye kukubwira ati: "Mpereza amafaranga uyu munsi," ubundi nohereza. Noneho urimo uraza kumbwira ngo nta ntuza zihari rero. Nakubwiye Urajya ngo kunkotoza. Kanguka, uri kurota. Nkanguka iki? Urumva? Nkanguka iki? Iyi anniversaire y'umwana nitaba, turatandukana n'imbere y'Imana do dutandukane. Nta n'isoni ufite, jya uri uwo kunkotoza ibintu Kora nateguye. procédure yo gutandukana. Umva, dutandukane, nta n'isoni ubu unafite. Ibaze umuntu arimo araza kumbwira ngo anniversaire, ngo ntabwo hagize n'iki mu kintu. Ndaza kukwereka liste, nabikubwiye ku muntu, ndaza kukwereka liste y'ibyo nateguye n'abantu nabatumiye, y'imyenda bazaza bambaye. Urukumva, ngenda ndashaka anniversaire hahandi umuntu uzaza aza hano akavuga ati: "Cyakora ari abantu bararenze mani, tubonye anniversaire bakoreshereza umwana." Naho ibyo ngibyo uri kumbwira ngo nta mafaranga, umva, ushaka aho uyakura, wareba ikintu ugurisha, wagira iki, ibyo ntabwo bindeba. Ariko ikintu nkeneye ni anniversaire y'umwana gusa. Ikintu nzi neza ni uko izatwika, mon cher ami, izatwika. Noneho mana y'umuntu, iyi anniversaire y'umwana wanjye ntabwo nzayibagirwa. Okay, nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo, reka tubihange amaso. Noneho Icyo nakubwiye cyo, umwana ni uwanjye, ibyo akeneye ndabizi, kandi ibyo akeneye mu gihe cya nyabyo ni uko tumeze nabyo ndabizi, sibyo? Naho ibyo bya anniversaire na Zanzibar, wasaze. Ubwo nyine wowe ufite uko uzabikemura. Noneho rero ukuntu Ariko niba wumva ko kuba bitazaba nk'uko ubishaka, tuzatandukana, ntushaka ko utangire procédure, kuko n'ubundi sinjya kwiba, sinjya no kwiyahura, sinjya no kuguza ayo mafaranga, kuko nta n'uwo nabona nyanguriza ngo nkore anniversaire, sibyo? Rero niba wumva aricyo cyashoboka, ndumva ariyo nzira nziza watangira. Uze kugurisha ya modoka yawe. Ndiho ndakubwira ngo komeza ukanguke kuri kuri ubu. Ntabwo nkanguka. Uze kugurisha ya modoka yawe, ndashaka anniversaire. Nakubwiye ngo ntongere kuvuga nkoraho, man. Umva, reka nimubwire, iyo mikino ntuyizane yo kuvuga ngo nsingukoreho anniversaire y'umwana. Nkoraho mbese. Anniversaire y'umwana iraba ntiba? Nicyo nkubaza, iraba ntiba? Kandi dufite Kandi ikibazo. noneho ntumbwire ngo iraba, ariko ibyo napanze hagira ikivamo. Niyo havamo Zanzibar, kujyayo tugakorera aha ku Gisenyi, tukifotoza, ariko ntabwo wahagarika anniversaire y'umwana. Ariko reka nkubwire ko ubundi ubu abantu bashatse abagore bameze nka ntibajya muri ruhurura nani muri Mpazi cyangwa muri Nyabarongo bakiyahura. Kutarajyayo se, kutarajyayo kandi nyine washatse umeze ngewe wa nyawe, hano nta kopi yanjye. Uzi ko nta n'isoni ugira zo kumvugira amaso imbere gutya? Ziki? Njye nakubwiye ngo ndashaka anniversaire y'umwana, kandi ibintu nateguye koko, umva aho amafaranga ava. Njye nayo nkwaye igitekerezo cy'aho ava. Niba wumva utagurisha iriya modoka, imodoka ko wazagura indi, n'ubundi iriya modoka nayo imaze no kuyihaga, niba utayigurisha. Urayihaga, urayanga, waricaye urayihagira, ashakira amafaranga urayigura, wowe uhaga imbere utatunze. None Nagushana nagiye kugutereta, warasaze, uri inoza. Ndiki? Mabere. Ndiki? Wanterese nkurusha amafaranga, ntuze kumbwira iyo Iyo modoka mikino. se kutayiguza niba wari ufite Nta amafaranga? modoka nashakaga se? Wumva ko abantu bose baba bashaka imodoka nkamwe? Nayo nashakaga ko ndi kukubwira aze wigurire, ariko ikintu nkeneye njyewe, imodoka nta nubwo indutira agaciro ka anniversaire y'umwana wanjye. Ikintu nkeneye mu buzima, Mana yo mu ijuru, nkeneye anniversaire y'umwana. Mana simbizi. Yani, Umva. Reka, ibyo birahagije, menya ibyawe, kina izawe, ntabwo ngiye mba nshaka. Urumva, ngaho ntegurira nigendere, sibyo? Okay, reka nkubwire rero, anniversaire y'umwana n'ubundi igiye kuba. Urabizi, ibintu bya anniversaire sinjyambishyura hamwe, yari prank, kandi uyinkeneye neza. Mu chéri wanjye, ndagukunda, unkeneye neza, chéri, yari prank, ni ukuri. Yari prank? Cyane. Ntiwankubise ngo nkwishyura, hagarara. Be ntuzanemo iyo mikino nakwereka. Kuba nagukubise se ko najya prank iryohe nyine, nakubabaje se? Ariko wowe iyo unkubise urambabaza, niyo mpamvu rero ngewe nimbara nkuku ugiye ureka ngukubite, reka sinkubabaza. Nanjye ntabwo Oya, baby, baby, baby. Nanjye ntabwo Baby, have. Ngwino nyine. Baby, baby, tutakora. Ngwino, nanjye ntabwo. Ah, ah, tutakora ibyo ibara, tudakora ibara. Irihe bara nyine? Have nyine, wabuze ubundi arashaka abona umugabo ukubita umugore mu mujyi wa Kigali. Niba ntibakubeye, yewe ibintu bya prank rero, ntabwo iyo ngukoreye prank kuzanamo imijinya nk'ubu, nka nyuma ya prank ushobora kuza kunkubita nkigerayo ubu, ni ukugira ngo wigire umwana mwiza rero, ngo imbere ya kamera uraza kunkubita, turabona mbe wibeshye umuntu. Uretse nyine. Guys, uko mumubona gutya, nyuma ya prank arampondagura, ngaho Ngo nyine. nimurebe. Rekera, rekera. Mbe wibeshye unkubita. Ngaho reka mukubite gahoro. Oya. Nyine kwiye. Oya, baseka nkwereke. Mwah. Oya. Mwah. Oya, nyine reka nkwishyure. Nyine se umuguhu waretse basi nk'umabi. None se kuki ubundi ukora prank nkubita? Ntabwo ushobora kumprankinga niba aribyo wapanze, ariko ntazemo kunkubita imbere. Ese ubwo inkubita imbere yawe nta mesoro uba ufite? Erega be, nawe ukubise ushobora gutekereza ko ari prank, ariko iyo urushyi rujemo. None namenye No, ko no, no, prank no. nyuma reka No. nkwishyure. No, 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 be, nta mugabo ukubita umugabo. Be, ni unkubita inyuma ya kamera.